Amahoro ya Kristo Yesu abane nawe mwene data, ubasha kumva iri jwi. Imana iguhaye amahirwe yo kumvira ijambo, Imana iguha umugisha, kandi Imana ikugire neza kubw'uyu mwanya wawe ufashe kugira ngo uryumve, kandi Imana iguhe n'imbaraga zo kuryumva urifatiramo imyanzuro, Imana iguhe imbaraga zo kuryumva urifatiramo icyerekezo, kandi no gukomeza inzira watangiye ijya mu ijuru. Ndagusuhuza nkwifuriza umugisha, nkwifuriza amahoro y'Imana, nkwifuriza gukomeza kwambara intwaro z'Imana. Ni mwene so Pierre Celestin uwiringiye Imana, ni umugisha rwose kuba tubonye uyu mwanya kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Njyewe mbyita umugisha, mbyita amahirwe kenshi iyo Umwuka Wera anyongoreye ati iki kiganiriza abantu. Mbyita amahirwe kuko ni isumbwe rikomeye mu maso y'Imana. Nubwo ibihe turi kwinjiramo cyangwa abantu b'Imana bumvaga mu ijambo ry'Imana kigenda kibagabanukana kubera gufata imitima yabo bakayishyiramo ibyumba byakira ibindi bintu byinshi, bituma icyanga twumva mu ijambo ry'Imana kigenda kigabanuka. Ariko ijambo ry'Imana riracyari ijambo ry'Imana, kandi riracyari rizima, riracyakiza, riracyafite ubushobozi mu bihe bikomeye n'ibihe byoroshye. Ijambo ry'Imana riba rifite ubuzima, riba rifite icyanga cyaryo. Ijambo ry'Imana rihora n'amakakama, rihora rikiza, rihora ryeza, rihora ribeshaho abakiranutsi. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo n'uyu mwanya Imana iduhaye, niyo waba mutoya ariko ijambo ry'Imana uribyaza umusaruro, kandi uryizerere, murifatiremo iyindi myanzuro, urifatiremo ikindi cyerekezo, rigushoboze gukomeza inzira nziza watangiye ugana mu bwami bw'Imana. Reka dusome Yesaya igice cya 57, umurongo wa 10. Haravuze ngo wagenze urugendo rurerure rugutera kunanirwa, ariko ntiwisubiramo ngo uvuge uti ntacyo rumaze. Wabonye ikikongeramo imbaraga, nicyo cyatumye utiheba. Reka nsubiremo. Wagenze urugendo rurerure rugutera kunanirwa, ariko ntiwisubiramo ngo uvuge uti ntacyo rumaze. Wabonye ikikongeramo imbaraga, nicyo cyatumye utiheba. Aya ni amagambo y'ubuhanuzi ariko Imana yavugaga yacishe mu muhanuzi Yesaya, ariko yerekeza ku bwoko bw'Imana, yerekeza ku muryango w'abana b'Imana Isirayeli. Imana yakuye mu gihugu cya Egiputa ikayerekeza mu gihugu cy'i Kanani, mu gihugu cy'amasezerano, kibyasezeranijwe. Hari ibihe bikomeye banyuzemo byagiye bibatera kunanirwa, ariko ntibisubiraho, nubwo bamwe bagiye bashira mu butayu kubwo kutizera. Ariko turashimira Imana yuko batigeze bisubiraho ngo bavuge ngo dukate dusubire muri Egiputa, bagakomeza bagakomeza kugeza bageze Kanani. Kunanirwa mu rugendo bibaho, nkuko turi buze kwibona mu ijambo ry'Imana. Ariko hari ikintu gituma tudasubira inyuma nubwo twananirwa. Hari ikintu kimwe Kristo yakoze ku buzima bwacu gituma nubwo twananirwa tudasubira inyuma. Mwari muzi ko iteka ryose umunaniro n'umuruho bitandukanye. Burya kunanirwa umuntu abiterwa n'urugendo rurerure agenze, bitewe n'umusozi uhanama azamutse bishobora gutuma ananirwa. Ariko kuruha ntabwo bijya biba ku muntu Kristo yaruhuye. Tushobora kunanirwa ariko ntituruhe. Kubera iki? Ikintu Kristo akora araturuhura, akadushyira mu rugendo turuhutse. Kandi kuturuhura ni ukutwaka imitwaro twari twikoreye. Kuko umuntu ugenda urugendo yikoreye n'ugenda urugendo atikoreye ntabwo bashobora kugira ubuzima bumwe muri urwo rugendo. Unanirwa n'uri mugenda, kuko iyo utari kugenda ntunanirwa, ariko iyo uri kugenda urananirwa iteka ryose. Nta mukiranutsi utananirwa iyo turi kugenda turananirwa. Ni nayo mpamvu Kristo agendana natwe nk'igitare kugira ngo nitunanirwa dusomye ku mazi. Ariko ntabwo turushye, ntiturindushye, kuko yaraturuhuye, yadutuye imitwaro. Turi kugenda nta mitwaro twikoreye. Hari ibifurumba twagendanaga kera tukirushye. Umuntu akagendana amoko, akagendana ibyaha mu mutima, akagendana ubugome, akagendana kutizera, akagendana ibintu byinshi biruhije umutima we, akagendana ibikomere, akagendana amarangamutima akomeretse. Ibyo bintu byose bikamurushya. Ibyo rero burya ni byo bivuna kuruta urugendo. Iyo Yesu rero yakoze ikintu cyiza aragahora ku ngoma kandi azayihoraho.
yaravuze ngo mwabarushye mbere yuko mutangira urugendo mubanze muze ku birenge byanjye mbaruhure, adutura iyo mitwaro yose. Nicyo cyatumye abyikorera ku musaraba, kugira ngo wowe ahamagara niwemera aguture iyo mitwaro akuruhure. Namara kukuruhura, ufata urugendo wurira imisozi umanuka amataba. Muri mbyara rimwe ngo nyura mu misozi nganyura no mu mataba, ngo aho hose niko havuna umutima. Ariko nkumpora nsaba Uwiteka kugira ngo amfashe ntatinda kunyumva. Iyo turi guca mu misozi, tukazamuka imisozi, tukamanuka amataba, tugaca hirya no hino mu mateme, tugaca mu bihonomanga, aho hose tubasha kunanirwa ibirenge. Ariko ntacyo bitwaye ubwo tutikoreye, tuzananirwa duhe imbaraga tutambuke dukomeze. Ariko ubwo twaruhutse imitima mu ruho niwo mubi. Reka nkubwize ukuri mwene data, wowe unteze amatwi, hashimwe Yesu waturuhuye. Niba utararuhuka, nicyo gituma uru rugendo rukunanira. Usabwa guca ku musaraba wa Kristo ukamwinginga akakuruhura. Mu Kristo yazamukanye niba hari urugendo rwaruhije mu Kristo kuruta urundi, ni urugendo yazamukanye umutwaro mu bitugu. Kuva avuye iwe mu rugo agifite umutwaro, kurinda ageze ku musaraba, urwo rugendo rwaramuvunye cyane. Ariko amaze gutura umutwaro, agahabwa ibyangombwa by'urugamba, mu Kristo ntiyongeye kuvunika cyane. Ndashimira Imana idutura imitwaro tugeze ku musaraba. Ndashimira Imana ituruhura kugira ngo uru rugendo turugende turuhutse. Rero bishoboke ko waba unaniwe mwene data, ariko humura, ubwo utarushye nturi buhagarike urugendo. Ubwo utarushye nturi buhagarike urugendo. Nubwo wananirirwa mu nzira, hari umurimbyi waririmbye aravuga ngo hari igihe ngo wumva kunaniwe ngo inzira imaze kuramba. Ikintu kinaniza umuntu ni ukugenda nyine urugendo rukaramba, inzira ikaba ndende. Ntabwo tuzi igihe hazazira. Turageragezwa, turakubitika, hari Pawulo yavuze ngo ndashobewe, ngo turashobewe ariko ntitwihebye, dukubitwa hasi ngo ariko ntidutsindwa. Bishatse kuvuga ko inzira iraramba, umuntu akumva ibirenge birananiwe, umuntu akumva umutima urananiwe kubera kugeragezwa, agasenga amasengesho arimo amarira, akabwiza Imana ukuri ati, Mana ndumva naniwe. Ariko ijambo riri muri Yesaya igice cya 49 haravuga ngo niyihe intege abarambiwe. Haleluya! Ngo kandi utibashije ikamwongeramo imbaraga. Afite ukuntu ajya dufata dusa n'abagiye kurambirwa, kuko urugendo rubaye rurerure, inzira imaze kuramba, akaduha imbaraga. Hari ahantu akora akaduha imbaraga mu mwuka. Imana ishimwe. Zaburi hari aho Dawidi yavuze, avuga ijambo ryiza nakunze. Yaravuze ngo Uwiteka aramira abagwa bose, ngo kandi yemesha abahetamye. Iyo usomye Zaburi 145, ngo Uwiteka aramira abagwa bose, uhereye nko ku murongo wa 14, ngo yemesha abahetamye bose, ngo amaso y'ibintu byose aramutegereza, ngo nawe akabigaburira ibyo kurya byayo mu gihe cyabyo, ngo apfumbatura igipfunsi agahaza kwifuza kwibaho byose, ngo Uwiteka akiranuka mu nzira ze zose, ngo ni umunyarukundo mu mirimo ye yose, ngo Uwiteka aba hafi y'abamutakira bose, ngo abamutakira mu by'ukuri bose, ngo azasohoza ibyo abamwubaha bashaka kandi azumva gutaka kw'aba bakize, ngo Uwiteka arinda abamukunda bose ariko abanyabyaha azabarimbura. Uwiteka ni mwiza. Reka mbabwize ukuri bene da, inzira tunyuramo iraduhetamisha, inzira tunyuramo iratuvunisha, inzira tunyuramo iratunaniza. Kunanirwa nibyo, ntabwo ari igitangaza kumva wabunaniwe, ariko ikibazo ni ukuruha ukananirwa unarushye. Kuko iyo unaniwe unarushye, uhita utura ibintu byose ukagwaho bikarangira. Ushobora no gupfira mu nzira kubera imitwaro wikoreye, kuko imitwaro wikoreye irakurushya ikagera ku rwego yanaguturitse umutima ugaturika. Umuntu agendana agahinda akakabana imyaka 10 mu rusengero ntawe akabwira, no kukabwira Yesu nabyo bikamunanira, akakagendana kugeza kamuturikije umutima kandi aba muri korari, akakagendana kugera kamuturikije umutima agasohoka mu itorero akagenda. Umuntu abana n'ibikomere akananirwa no kubibwira Yesu, bikazagera ku rwego bimuvana mu muryango yabagamo bikamujyana ahandi.
bikamubuza kubabarira abo babana bamuhemukiye, bikazagera ku rwego naho banyuze atahanyura kandi asenga, bikazamugeza ku rwego n'idini basengeye matarijyamo, igiterane bajemo nta kigemo cyangwa se igihande bicayemo nta cyicaremo, imodoka bagiyemo ntayigemo kandi asenga. Uwo muntu abarushye, urugendo rero ruramuvuna nta nubwo yarushobora, kuko uyu mutima urushye Yesu abahamagara ngo nuza banza uruhure. Iyi nzira turi kunyuramo inaniza ibirenge, kuko ni inzira irimo amakuba, ngo hari ahantu ba Mukristo bageze barimo bagenda ngo mu gihugu kibi, ngo bakagenda baba bari ibirenge. Hari igihe ugera muri situasiyo ikakubabaza ibirenge, ukumva biragusaba kugendesha n'amavi kuko ibirenge birimo birababara, ugasanga udashobora kuhagenda uhagaze ngo bikunde, ukavuga uti aha ngaha ni amavi hasi, ugashyira amavi hasi ugasenga, ukagenda usenga, Imana ikagucisha muri icyo gikombe, Imana ikakunyuza kuri uwo musozi ukahavuna niwe, ariko Uwiteka akaguha imbaraga kuko ari buhe intege abarambiwe. Azibaha hehe? Azibahera muri ya mavi kumwe bapfukama basenga binginga, azibahera muri bya bihe byo kwinginga no kwerezwa mu ijambo ry'Imana, azibahera muri ya materaniro badahwema kubamo mu buryo bwa ariko bwose bushoboka, azibahera muri rya jambo badahwema kumva no kurimedita mu mitima yabo, agerageza guhora boherereza imbaraga kuko azi neza ko urugendo turimo runaniza, yohereza imbaraga azicisha mu mwuka akazinyuza no mu ijambo, akazinyuza muri bya bihe by'itorero kugira ngo akomeze itorero. Imana ihimbazwe. Rero mwene data, ndagira ngo nkubwire ko kunanirwa no kuruha bitandukanye. Ikintu Kristo rero gikomeye yakoze, yakoze ikintu cyiza cyo kuturuhura, adutura imitwaro kugira ngo tugende turuhutse. Nitunahura n'umusozi muremure, hari igihe umuntu azamuka biruhanye kamubana ndende, ukumva umutima wawe urananiwe, ukumva ubugingo bwawe bugiye kunanirwa, ukumva mu buryo bw'umubiri urananiwe rwose, ukumva ibintu biragucanze, isengesho usenga ukaribura, ukumva urananiwe unaniriwe mu nzira. Ariko kuko utarushye, Imana ishimwe, kuko nta mutwaro wikoreye ukuvuna, ugakomanga ukabwira Yesu ngo ndakwinginze, yoherereza za mbaraga ujye uhereza abarambiwe, yoherereza za mbaraga ujye wohereza abarambiwe, abananiwe, abagiye kugwa, zohereze. Mu Kristo yageze aharwana na Poloni, biramugora urugendo rumubana rubi, Apoloni amukubita icumu, mu Kristo agukubiri n'inkota. Mu Kristo aguye ukubiri n'inkota bimugoye, ababaye nk'unaniriwe mu nzira, ariko kuko atararushye, kuko umutwaro yari yarawutuye, Imana ishimwe, akaba mu ntwaro yari afite, aboneye ijambo iracyarimo, aravuga ati ariko nubwo ndushye, pito nubwo naniriwe mu nzira, imbaraga zikaba zibuza Poloni akaba ntuye hasi, ariko hari intwaro mfite, nta mutwaro nkikoreye, umutima wanjye nta rubanza rundi ncira, nta bintu by'ibifurumba nazanye muri iyi nzira, ntacyo ndamira. Afata ku nkota ngo yibuke ijambo riri muri Bibiliya rivuga ngo have wa mwanzi wanjye, ni muri Mika, ndumva ari igice cya munani, ni muri Mika igice cya munani, aravuga ngo have wa mwanzi wanjye winyishima hejuru n'ingwa nzabyuka, ndebe ngo nuko ntuye hasi, ukantura hasi umunsi umwe, ukantura hasi iminsi ibiri, ukanyiharira iki cyumweru ndi mu gahinda cyangwa ndi mu bwihebe, ariko nibutse ijambo rivuga ngo n'ingwa nzabyuka, ngo iryo jambo ritera Poloni mu gatuza, ngo ahita amukomeretsa uruguma rwica, aramusunika amuvira mu nzira, mu Kristo asoma ku mazi arakomeza. Imana ishimwe. Tubana na Kristo mu rugendo, kandi muri Kristo harimo amazi dusomaho tukongera tukagira imbaraga. Tubana na Kristo mu rugendo, kandi muri Kristo harimo umutsima turyaho tukongera tukagira imbaraga. Tubana na Kristo mu rugendo, kandi muri Kristo harimo ibibabi by'ibyasezeranijwe ajya yomoza inguma Aprona dukomerekesheje. Imana ishimwe. Tukomorwa, urugendo rugakomeza. Ndagira ngo nkukomeze mwene data, nubwo waba unaniwe wumva umutima utangiye gutendebuka, ubwo yakuruhuye, ubwo utakigendana ubusambanyi, ubwo utakigendana kwiba, ubwo utakigendana moko, niba ibyo byose waraciye ku musaraba ukabimusigira, ukamubwira ngo nduhura byose kubwo kwizera, akakuruhura, mubwira kongerera imbaraga, imbaraga ziracyahari, mwuka wera aracyohereza imbaraga, Yesu akugirire neza,
Yesu aguhire, Yesu aguhe imbaraga. Ijambo ry'Imana riravuga ngo nk'uko inka zinyura mu gikombe, ngo ni ko umwuka w'Uwiteka yabaruhuraga. Uko ni ko wayoboye abantu bawe kugira ngo wiheshe izina ry'icyubahiro. Iyo ni Yesaya 63. Cyane gice cya 63 cya Yesaya, 14. Ngo nk'uko inka zinyura mu gikombe, ngo ni ko umwuka w'Uwiteka yabaruhuraga. Nimwumve ukuntu Uwiteka yaturuhuye, yadutuye imitwaro yose. Iyo yaduhetamishaga yarayidutuye, agendana natwe mu nzira aturuhura rwose. Ni ijambo kandi Uwiteka yavuze no kuri Mose, ngo uko ni ko Uwiteka yabaruhuraga, ngo abayobora inzira yose kugira ngo yiheshe izina ry'icyubahiro. Mwibuke ijambo Imana yabwiye Mose, ubwo Mose yarayisabye kugendana nayo mu kuva igice cya 33:12, ngo Mose abwire Uwiteka ati, dore ujye untegeke kutijyana n'ubu bwoko, ntumenyeshe uwo dutumanye. Ariko waravuze uti nkuzi izina kandi wangiriyeho umugisha. Nuko niba nkugiriyeho umugisha, kuko nyereka imigambi yawe kugira ngo nkumenye, mbona uko ndushaho kukugiriraho umugisha. Kandi wibuka yuko ubwoko ari ubwawe. Ijambo Imana yamubwiye ijambo ryiza, yamubwiye ijambo ryiza ku 14. Yaravuze ngo Uwiteka abwira Mose ati, ubwanjye nzajyana nawe nkuruhure. Hari ikintu Imana ikora. Imana ikora ijambo ryitwa kukuruhura. Niryo jambo Imana yarakuruhuye. Niba Imana yarakuruhuye, humura. Nubwo urugendo rwaba rukunanije, nubwire yohereza imbaraga. Igikomeye ni uko yakuruhuye. Iri jambo ryari rifite iteme, nubwo ntayigarutseho kenshi, ariko hari nari mpawe n'umwuka ijambo rivuga ngo ese yarakuruhuye. Niba yarakuruhuye rero, ukomeza urugendo. Yesu araruhura, nicyo cya mbere akora. Yamara kuturuhura akadushyira mu rugendo ngo tugende. Ababizi neza ko tuzananirwa, ariko abazi ko kunanirwa ntacyo bizadutwara ubwo twaruhutse. Nawe usabwa kuruhuka rero. Turuhuka imiruho y'umutima, turuhuka karande, turuhuka ibyago bya bindi byo bifata batizera natwe bikatugiraho ijambo. Ibyago biturutse muri karande, indwara ziturutse muri karande, ibyo byose ibyo turabiruhuka. Kristo akiza ibintu nka bitatu nasorezaho nirukanka, cyangwa se aruhura ibintu nka bitatu nasorezaho nirukanka. Kristo aruhura umuruho uterwa n'ibyaha, warawuruhura burundu. Kristo akaruhura umuruho duterwa n'imiryango, hahandi abwira Aburahamu ngo yive mugende. Akaruhura umuruho duterwa n'imiryango, karande zaho twavukiye, ibyo Kristo arabiruhura. Kristo aturuhura imiruho duterwa n'indwara, indwara zikaza ziturutse n'ubundi zifitanye isano n'ibyo. Ibyo ngibyo Kristo arabiruhura. Mu kuturuhura iyo miruho duterwa n'indwara, akaturuhura imiruho duterwa na za karande zo mu miryango, harimo n'indwara, harimo n'ubutindi n'ubukene no gutindahara. Ibyo byose Kristo akabituruhura, akataruhura n'ibyaha. Imivumo yose duterwa n'ibyaha, iyi akayituruhura kuko aba yadukuyemo kamere y'ibyaha. Ibyo rero Kristo amaze kubikuruhura, akagushyira mu nzira ngo nkurikira tugende. Abazi neza ko urugendo uko rwamera kose, uzabasha kurugenda. Waba unaniwe, komera ubwire Yesu ngo mpa imbaraga niba utarushye. Cyaba kibabaje nuko waba urushye, ariko niba unaniwe ariko utarushye, ayo magambo biratandukanye. Niba unaniwe ariko utarushye, bwira Yesu aguhe imbaraga, kuko niwe uha intege abarambiwe, kandi utibashije akamwongeramo imbaraga. Mubwira guhe imbaraga, urugendo rurakomeje. Ariko kandi niba urushye, ihute akuruhure, akize izo karande, akize ibyo byaha, akize iyo mivumo, akize izo ndwara zo mu miryango n'ibindi biri heredite, akize ubwo butindi n'ubuhenebere no gutinda hara guturutse kuri karande. Hari imiryango yagiye itanga, hari mwene data twigize tuganira, arambwira ngo mu gisekuru cy'iwacu sogokuru yaradutanze, aravuga ngo ntihakazagira umuntu n'umwe upfa atunze. Arabatanga gutyo ngo sinzi ibyo yagiranye amasezerano n'imyuka yakoreraga. Uwo mwana aza kubihishurirwa ageze muri Kristo Yesu. Baramusengera, bamwirukana hizo karande, atera imbere birakunda. Ntabwo Imana igira itanga bije kwa kundi abantu babibeshya ngo gera muri Kristo Yesu byibonere. Oya, ntabwo ari uko Kristo abikora. Arabanza akakwirukana hiyo karande,
yarangiza akakwigisha amashuri ya yandi agukuza akakugeza ku gihagararo ashaka, ubundi akaguhereza umugisha utazakugusha. Naho iyo Kristo abaye yabikora atyo nk'uko n'ab'isi babigenza, n'ubundi byagutandukanya nawe. Ariko hari uburyo abanza akagucura, akaguhindura icyaremwe gishya, ubundi akazaguhereza. Muri we nta kibuze, ni logistique w'urugendo turimo, amenyera abera ibibakwiriye. Ndagira ngo nkwifurize kuguma muri Kristo Yesu uruhutse umutima, nunanirwa umusaba imbaraga ziguhe, kuko abasha guha intege abarambiwe, abasha gukomeza abananiwe, abasha kongerera imbaraga abananiwe, ababuze uko bagira akabashakira uburyo bwo kubaho. Yesu afite ubushobozi, akiza byose. Imana ikugire neza. Data, mu izina rya Kristo Yesu, ndagushimiye kubw'ijambo ryawe waduhaye mu mwuka kugira ngo turigeze ku bantu bawe. Ndagira ngo iri jambo ryawe urihekeresha umwuka w'imbaraga, umwuka w'ibimenyetso, umwuka w'ubushobozi, umwuka w'ububasha, kugira ngo rigire ubuzima mu baryumvise, kandi rigire imibereho mu baryakiriye, kandi mu kwizera uryizereyemo akagenda nk'uko rivuze, akizera nk'uko rivuze, akagukurikira, akagusanga nk'uko rivuze, umuruhure. N'uwari unaniwe umuhe imbaraga, n'uwari utawe muri karande n'imivumo y'imiryango umuruhuru bimukuremo, umwarure, kuko uri Data uturuhure. Wabwiye Mose ngo njye ubwanjye nzagendana nawe kugira ngo nkuruhure. Reka uruhure bene Data, reka uturuhure, reka ugendane natwe muri urugendo, aho tugera harushya hatugora, udukomeze uduhe imbaraga. Ariko igikuru ukomeze uruhure imitima yacu, kugira umwanzi winjize ibindi biturushya mu mitima yacu, kuko waturuhuye. Uduhe kongera kwikorezwa na Satani imitwaro, kuko tutari mu bwami bwe, twageze mu bwami bwawe. Urakoze mwami, urakoze yuko uturuhura, waturuhura tukagenda turuhutse. Imitima yacu ikomeze iruhuke, maze uduhe n'imbaraga aho tunaniwe, uduhe intege dukomeze urugendo dushikamye. Izina ry'Uwiteka nirishimwe, ku bwa Yesu Kristo umucunguzi wacu. Amen. Yesu aguhe umugisha.